Turabasuje bakunzi ba Umurimbo TV, tubifurije amahoro y'Imana aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ku basilamu aho muri hose ku isi. Bakunzi b'Umurimbo TV rero, muri umuryango munini cyane w'abantu batandukanye, si abasilamu gusa, si idini runaka. Turabakunda kandi tubategurira ibintu byose dushaka ko mwese uko mu aho muva mukagera bibagirira akamaro. Tubahaye ikaze rero mu gikoni nk'uko bisanzwe ni sauda, tugiye guteka ibindi biryo by'ubundi bwoko nk'uko dusanzwe duhora tubategurira ibintu bitandukanye. Ariko ni ukuri turabasaba natwe tuba hafi mukora subscribe, like, share na comment, tugenda twungurana ibitekerezo ku byo dushaka n'ibyo dukeneye kugira ngo turusheho kubaka Umurimbo TV. Kandi mwongeraho no gukanda kuri kakazogera kaba hamwe ku ruhande, kuko kariya ni ingirakamaro cyane. Uragakanda kuri notification hakaza handitse nyine ko ari akazogera, ugahita ukakandaho kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu. Murakoze cyane. Uyu munsi tugiye guteka ibiryo nk'uko mubibona hano hariho indagara. Indagara ndumva ari n'ubwa mbere tugiye guteka indagara. Tugiye guteka indagara, indagara za Zanzibari. Burya ibiryo ni byinshi mu buryo butandukanye, ariko hari abantu usanga yananiwe guteka cyangwa se yabuze icyo ateka, kandi ibiryo ari byinshi ndetse binaciriritse bidahenze. Muri ibyo biryo rero biciriritse n'izi ndagara zibamo. Hanyuma ni indagara tugiye guteka zirimo shufureri n'ikintu cyitwa biringanya. Ni imboga nziza cyane mu buryo bwo kubaka umubiri ndetse bwongera n'uburyohe mu biryo. Hanyuma dufite n'ubunyobwa n'inyanya n'amavuta n'ibitunguru na tungurusumu nk'ibirungo byose dukoresha kugira ngo ibiryo birusheho kuryoha. Hanyuma shufureri rero abantu batabizi mu by'ukuri urabona ko akunda ikiba gifatanye. Iyo uri kukimanyura nyine ugenda ukimanyura muri ubu buryo, ukakimanyura nyine neza, hakaza utuntu tumeze gutya. Iyo ubishatse uhita uduteka gutya. Iyo unabishatse nanone rero wongera ukaduca tukagenda tuba duto cyane kurushaho. Hanyuma wabishaka nabwo bitewe n'uko wumva ushaka kuyiteka, ushobora kugira gutyo ugakatisha icyuma ukagabanyamo bino bintu. Hari n'ababikunda. Njye rero reka mbikuremo kuko njye simbikunda. Ukagira gutya. Hanyuma ubu ni uburyo bwo gutegura ibyo tugiye guteka. Hanyuma indagara rero z'indundi, sorry, kubera ukuntu nkunda abarundi, indagara za Zanzibari urabanza ukazifata nyuma yo kumara kuzihaha uzishyira mu kintu ukazinika. Niba ushaka kuzateka ejo saa sita n'urugero, uraziraza mu mazi nk'uko mubona njye nabikoze. Naziraje mu mazi, urabona ko rwose zimeze neza. Hanyuma rero nka mu gitondo ugafata ya mazi wazirajemo ukayakuramo ukongera ugashyiramo andi mazi ukazihorera kugeza igihe uri buze gukenera kuziteka nka saa tanu, saa yine, igihe ugiye gutegurira wenda ibya saa sita. Nuko ukazoza nk'uko nguko mbona ndi kubikora neza, ukazikora mu mazi. Hanyuma n'ibyo birarangiye, tugiye gukurikizaho kuziteka rwose. Tuzakurikizamo za biringanya zacu.
biringanya ni uruboga rwiza cyane, ruryoha cyane kandi rwuzuye intungamubiri, ariko abantu benshi ubona badakunda kuruteka, sindi impamvu, kandi rurafasha mu mboga, kuko rwo wenda reka turushyire mu bwoko bw'intoryi, ariko rutarura, ntabwo rwo rurura. Intoryi hari igihe igira amahirwe make ugasanga hari izirura cyane bitewe n'ubutaka zahinzwemo, ariko izi zo ntabwo zijya zirura. Niyo mpamvu abantu bakagombye kujya banazikoresha cyane, abantu badakunda intoryi zirura. Biringanya rero urazireka mpaka zihiye. Biringanya rero nk'uko mubibona abakunzi bacu, urakomeza ariko akanya gato uyihindura ubundi rimwe ibihiye, ntabwo ikomera, iroroha cyane. Noneho rero ugahita uyikura muri ya mavuta, ntabwo urindira ko ishya cyane, nanone byaba bibi. Iraryoha cyane koko. Turangije rero muri ya mavuta, reka dushyiremo shufureri zacu. Shufureri ni uruboga rwiza cyane, kandi nk'uko nabibabwiye ushobora kuruteka mu buryo bwinshi butandukanye. Nyuma narwo urapfundikira gatoya, hanyuma ukaruha umwanya mutoya rugashya. Narwo nk'uko mpora mbibabwira rero mwa bantu mwe, hari igihe ujya kugabura ukagaburira ibiryo bitagira uburyohe, ukagaburira ibiryo bitagira gu, bitewe n'uko uba wabitetse nabi, ukabibabura kubera umuriro mwinshi, cyangwa se ugasanga byashiririye kubera ko wabirangaranye. Wamara nko gupfundikira nk'uko wenda ukumva kuri butegereje igihe kinini, wazajya gupfundura ugasanga ibiryo byashiririye, hanyuma ugasanga ugaburiye ibiryo byavuyemo uburyohe ahubwo byibereyemo urushiriro, ntabwo ari byo. Iyo utetse ugomba gutekesha kuregera umuriro, yaba ku iziko ry'ikoranabuhanga cyangwa se no ku iziko, amaziko ya kera asanzwe, yaba iziko ry'impu, yaba imbabura, cyangwa se iziko iryo ari ryo ryose, bisaba guteka, bisaba ko ari ikintu ugiye gukora witayeho. Shufureri nayo urayihindura gutya rimwe. Muri ya mavuta makeya watekesheje ibibiringanya, hanyuma rero warangiza kuyihindura gutya rimwe, ukongera ugapfundikira gato, hanyuma bidatinze atazandagara ukazishyiramo hano. Itekwa mu buryo bwinshi butandukanye, nibyo mbabwira ngo tuzagenda tuvuga bwinshi kandi tuzagenda twiga byinshi. Ubu
ugahita ufata akunyu gakeya ukavanga ukanyanyagizamo ugapfundikira. Abantu bose baba bazi guteka cyangwa se abenshi, ariko uburyo bwo gukurikiranya ibiryo cyangwa se uburyo bwo gupanga ibyo uteka nibwo bujya buba bwica ibintu. Dukomeze. Nyuma rero yo gupfundikira gatoya urongera ugafungura ukareba dore ni uko bimeze, ukongera ukagaraguramo gato. Wa munyu urimo kwivanga na shufureri na za ndagara zacu, muribuka ko ubu ni uburyo bwo kubikaranga. Indagara za Zanzibari ni indagara ubwazo zisanzwe zikomera, ni nayo mpamvu iyo tugiye kuziteka tubanza kuzinika mu mazi igihe kitari na gito pe. Impamvu rero nanone kubera ko zikomera niyo mpamvu udashobora kuzifata ngo ubanze uzikarange mu mavuta uzifatishe irangi. Impamvu ngewe nabikoze gutya ntabwo ari uburyo bwo kuzifatisha irangi, ahubwo iyo umaze kuziraza mu mazi zizana uwundi muhumuro ukabije cyane, wenda reka tuwite nk'ishombo. Abantu bazi ishombo icyo ari cyo, igira ishombo nyinshi. Ubwo rero umwuka mubi w'amafi cyangwa se w'indagara kwa ikiza uzinyuza mu mavuta gusa gatoya nko kugira ngo wa mwuka wazo ubashe ugabanyuke. Nzabereka n'ubundi buryo ushobora kuziteka ukazirya zonyine utakoze isosi zikaryoha cyane. Na shufure ntabwo uba ugomba kuzikaranga nazo ngo uzifatishe irangi, kuko vitamine hari igihe bituma ipfa. Bakunzi b'Umurimbo TV, nyuma y'aha ngaha mwabibonye ndahita mpfundikira nindangiza rero gatoya nterureho. Hanyuma rero bakunzi b'Umurimbo TV tukikomereza, ndaziterura nkazishyira ku ruhande nk'uko mwabibonye. Narangiza ngafata iyi safuriya nkayishyiraho nyine, nyuma yo kumuka nkongeramo amavuta makeya. Ngo tugiye guteka imboga zacu ziryoshye kandi cyane. Kandi nimujya muteka mukaryoshya, mujye mundabura kugira ngo nanjye ndusheho kumva ko ibyo nkora hari abo bifitiye akamaro cyangwa se muri abanyeshuri beza. Nyuma y'aya mavuta rero make ya gushya nongeramo ibitunguru. Thank you.
Oke, ibintu bya pinning muri video urabizi. Bakunze bacu rero murabibona ibitunguru babireka bigashya byamara gushya nk'uko mubibona nyine ugahita ushyiramo tungurusumu. Nagiye mbabwira kenshi ko tungurusumu uba ugomba kuyishyiramo nyuma ibitunguru bimaze gushya. Kuko tungurusumu iba yoroshye n'ubundi yo ihita ishirira muri kamera yayo ikunda gushirira pe. Ushyiramo rero ibitunguru bigiye gushya neza ku buryo itabona wa mwanya wayo wo gushirira ukavanga. Ushaka gukoresha amavuta menshi washaka ugakoresha make washaka ukanayareka. Hari abantu bumva yuko kuba abantu barwaye bituma barya ibiryo bibishye ngo kubera yuko ngo batakoresheje amavuta. Hari umunsi umwe tuzakora cyangwa se iminsi myinshi itandukanye tuzakora ibiryo by'abadiabetike cyangwa se abandi bantu barwaye indwara zibabuza imyunyu n'amavuta. Nabo tubereka ukuntu bashobora kurya neza da abantu bakurikizaho inyanya. Ubundi ukagaragura uje kuba nk'umuntu ari kwa muganga mu bitaro ugomba kumugemurira ariko ngo kuko atarya amavuta cyangwa umunyu ukamutekera ibiryo bibi bimeze nk'imbwa nayo itarya ngo biryohere koko. Guteka neza ibiryo bikaryoha ntabwo ari uguteka amavuta n'umunyu. Ibyo nabyo tuzagenda tubireba. Wenda tubyite ko ni akarusho yego ntawe nabyifuriza kurwara indwara ituma atabirya ariko nabo ni abantu baba bagomba kurya neza uko byagenda kose. Shyiramo inyanya rero hanyuma n'ubundi nk'uko bisanzwe ugategereza nazo ukaziha umwanya kugira ngo zishye. Ugapfundikira ugategereza. Rero nk'uko mpora mbabwira yuko ibintu byose uba ugomba kubiteka ubyitayeho. Inyanya urakomeza ukazigaragura kugeza igihe zihiriye ukaziha akanya zigashya neza nk'uko mubibona. Ubu zahiye neza njye nta sosi tomati nakoresheje muri iyi sosi yacu tugiye guteka. Nyuma ndahita mfata shufurere na za ndagara byanjye mbishyiremo hano nabanje guha umwuka ku ruhande na mbanje ngaragure nk'uko mubibona. Biba bizamura umwuka mwiza cyane wo kuba biryoshye kubera ko ibirungo biba byahiye neza buri kintu cyose keza kiba cyahiye neza. Wow. Urabibona hanyuma nyuma yaho uhita ufata ubunyobwa bitewe n'ikigero cyangwa se igipimo cy'ubwo ushaka guteka. Niba ukunda bwinshi oke nibyo nyine hanyuma nyuma tugahita dushyiramo ubunyobwa. Kavanga
umuriro utari mwinshi cyane kandi kuko ubunyobwa burya kamere yabwo nayo no gushirira byihuse. Uko rero uvanga iyo ubishoboye, iyo ufite nk'amazi ashyushye ugenda wongeramo utuzi dushyushye. Utabishobora kongeramo nakonje utuzi duke duke. Bavandimwe bakunzi mu Murimbo TV, ubu ni uburyo bwo guteka mu rugo. Ni uburyo bwo guteka bya biryo byo mu rugo biryoha. Abantu baba batazi guteka, ni ukuri ugasanga umuntu yabuze imboga ategurira abantu, abashyitsi baraje bariye nabi. Ugasanga umuntu buri munsi ahora yumva ko niba yariye neza ari uko yatetse inyama. Ugenda wongeramo utuzi kugira ngo ubunyobwa bushye neza. Uzubaye gato ubunyobwa buhita bushirira. Nubwo nanjye ndi kubibona ko buri kugenda bufata hasi, ariko ntabwo ari cyane, ntabwo ari ugushirira. Ugenda wongeramo twa tuzi duke duke. Bakunze Murimbo TV rero, ibiryo byacu uko tugenda tugaragura pfundikira ubiha umwanya. Murabibona ugenda utunganywa n'uko nyine ubu turi guteka bwa bunyobwa kugira ngo bushye, ndetse na za shufureri zacu zishye neza, kubera ko muribuka ko twazinyujije ku mwuka w'amavuta gusa, ntabwo wamenya ko zahiye neza. Bisaba ibintu byose, burya ibiryo biryoha iyo bihiye neza. Njye ndi kubona ko bimeze neza nk'umuntu uri kubiteka. Hanyuma rero bari gushyiramo amazi kugira ngo ubone ya sosi yawe, cyangwa se isupu, cyangwa se imboga ziroroshye zo kurisha ibindi biryo bitandukanye. Na bwa bunyobwa nabwo bubonemo agasosi keza karimo indagara za Zanzibar, shufureri n'ibibiringanya. Hanyuma nyuma yaho muribuka ko twakoresheje umunyu mukeya, reka twongeremo na magi imwe. Tuvange
biba byiza uri guteka ko ugenda wumva umunyu igipimo cy'umunyu nshobora kukubwira ngo shyiramo agace k'ikiko bitewe n'ibiryo byawe ntigakore cyangwa se kakaba kenshi nanone nk'uko bitewe n'ibiryo byawe ariko ibyiza uteka umunyu mukeya ukagira igipimo gito wenda ukaza kugenda wumva ko wa munyu wawe wakoze wakumva utakoze nk'ubu wanjye ntabwo wakoze neza nongeramo kandi kunyu gakeya byansabaga nyuma y'uko bimeze gutya nk'uko mubibona ndahita mfata za biringanya zanjye nzongeremo ahasigaye bikaba munange cyangwa mama uraraye ahangaha nta na resitora wapfa kugenda ngo ibiryo ubisangemo ibi ni ibiryo byiyubashye bitekerwa mu rugo njya kumva abapapa barimo kuvuga ngo bene twa turyo two mu rugo ngo tuba tutarimo ibivuta byinshi tutarimo amibe nk'izo muri resitora aho amaresitora ntimunyumve nabi mbere ngayo nguko nibi rero ubundi ugatekera umugabo agatoki k'umunyigi ugatekera umugabo cyangwa se umugore wawe ukamutekera ku gaceri kamutetse neza wabyize ku Murimbo TV warangiza ukamutekera utuboga nk'utu ukamushyiriraho mwamara kurya ubundi mu nda fresheri zuzuye mugahana keya mugapandisha urukundo umwana wariye neza akura neza kandi agakura anezerewe yumva yuko nyine ntacyo aba yabuze wanamubwira kumva kuko ubwonko bwe buba bukora neza aba yahuye na vitamine zitandukanye ziri muri izi mboga nk'uko muzibona hanyuma rero tukiyubakira umuryango mwiza umuryango ufite ikinyabupfura umuryango urimo abantu biyubashye abantu barya neza umuryango utarimo ibirwara biterwa wenda no kurya nabi cyangwa se no kurya ibintu bitujuje ubuziranenge abantu bakurikira Umurimbo TV ndakeka bamaze gusobanukirwa ko kujya guhahira mu masupamaketi ibintu by'ibirungo by'amafu bya bindi biba byaciye mu nganda bitakiri ngombwa muzajyamo bahahira ibindi biriya mu byihorere bijya biribwa n'abazungu nibo babimenyereye ba nyirabyo batagira ibintu biri natirere nkatwe bakunze Umurimbo TV ino sosi muri kuyibona ni iyi ngiyi rero ahasigaye biraryoshye tugiye kwarura turye tunywe twishime ubundi ahasigaye tubategurire ibindi bintu byiza kandi bizabubaka insha Allah turabakunda cyane mukomeze mudukorere subscribe turabashimira babikoze na mbere rwose Imana ibahe umugisha cyane n'abandi bazaza turabasaba Imana ibahe umugisha ndetse kandi mujye mukomeza mukore no kuri kariya kazugira ka notification kugira ngo mujye mubona notification nyine mutagombye kubisacinga cyangwa se ngo mubibone mutagihe murakoze cyane naho ubutaha bye bye.